Reka twumve abafana uko bakiriye iki cyemezo ku murongo wa telefone ndetse Axel ufite ubutumwa. Ya nibyo ubutumwa ari bwinshi cyane kuri Twitter ndetse no kuri Facebook muri rusange yose ajya ducishamo turabakira no kuri telefone. Uyu nguyu yitwa Umwiru Mukuru ati niba ashaka kugarura umwuka mwiza niyegure nta bindi. Nitwamo tujya tugarukaho. Uyu nguyu yitwa Serge Mercati ati abataramwemeraga turayoboka nta kundi. Ni hahandi na tugarure birumvikana nta kundi turaza kumuyoboka. Uyu nguyu yitwa Gucho Lobel ati morning njewe Ferugofa amagambo yababwiye banze kuyubahiriza nawe rero reka agumeho abayobore uko abayobore uko Ferugofa nayo ibayoboye arumva. Uyu nguyu yitwa Ndacyayisenga ati nibungu bumwe bose niba bashaka ko ekipe yabo ikomera umwanzuro si ukwegura ahubwo nta ukwiye kubaka ngo abandi baze bamusenya. Ngwitwa eri mu Rwanda shaka ruko telefone ya twumve nabandi kuri telefone uko batubwira bakunze ba ekipe ya Rayon Sport. Yes ten. Yewe yewe anta. Mwaramutse. Mwaramutse neza. Muri bande muherere hehe? Nitwa Pacifique ndi mu Gatsata. Yego igitekerezo cyawe? Igitekerezo cyawe rero biriya ni byiza kuba Munyakazi Sadate bamukuriyeho ibihano. No n'abantu bari bafatanyije mu kuyobora ekipe ni bamwigere abo bahamagare bamwigere bakuno ekipe nyine bayifasha igatera imbere kuko buriya batamwigera ndizera ko we ikipe atazabibasha. Urakoze cyane ngiye gitekerezo cyane ya urakoze cyane turakira nabandi ku murongo wa telefone mutubwira abakunzi ba ekipe ya Rayon Sport se birashoboka ko aba bagabo ikintu nibutse burya impano Martin afite nibutse Martini nta muntu atinya muri by'amanyanga niki. Numunyakuri. Numunyakuri kandi udatinya. Nuko ngo abandi b'abanyamanga Prosper abanya afite amanyanga Prosper yabatinya gacinya kabatinya na gakwaya ariko Martini za direct akubwiza ukuri. Abango bisimbyemera. Niyo mpamvu kuba vice president wa kabiri nawe nawe byari bifite umumaro. Arakaze. Cyane. Yes ten. Yes yes anta. Mwaramutse neza. Mwaramutse neza muvandimwe. Muri bande muherereye? Bo muvandimwe ni nyamashe tukuvugisha. Yego rwose urumukuzi wa Rayon Sport? Anta turaziranye cyane hariya Nyamirambo urabizi ko ni muri ba horiga baba bashwanyaguza batacanga cyane hariya. Nyarutsa. Bo gusa ku bujurire bwa Sadate. Ni byiza ko Sadate yagombaga gukurirwaho ibihano. Yego. Ariko kuba ibihano byavuyeho ntabwo ibibazo byari bihari muri Rayon Sport. Wena atrakize arebe ukuntu ibibazo byarangira muri resoro uko iyo twumva bwije bwake umukinyi yagiye yego ntagari ibintu biba bitwaka cyane abareyo urabizi nkuko mwabigarutseho keshi yigize ikidukorera ukatuzanira umukinyi w'imena umanuka Kigali gahunga abana n'abaturage bose bagahunga abana bakavuga ati iyi niyo murera mwumva aho ni hahandi tuzagukomera amashyi ariko nitwumva ngo umukinnyi nka kapitene yagiye mu bintu bitumvikana ngo afite kontaritariyo itanditse neza twibaza uwo muyobozi uje kugira icyatugezaho nk'uko babivuga. We niba ari umuyobozi wumva ko ashaka impundu z'abafana ba Rayon Sport muvandimwe natuzanira abakinnyi bakubura iriya myanya bariya bagiye bavuyeho kuko niba atabazanye ntabwo tuzajya hariya kuri stade rwose ngo dutsindwe kabiri urabizi turahimba tugaheta tunasohora indirimbo hafi aho ngaho ku kibuga za ndirimbo tuziririmbye kubera akababaro muvandimwe ngo adutere amabuye cyangwa avuge ngo abareyo ni uku babaye uko tubaye arakuze niba yaraje avuga ngo nje kuyobora Rayon Sport namenye ko aje kuyobora abafana barenze miliyoni nawe ubwe ataza kandi namenye ko aje kuyobora abantu batandukanye mu mitwe yabo harafezerwa hari n'abatanezerwa nyine na akamenya uko byaciye ariko tutamusaba ngo naze agarure umwuka mwiza muri ekipe yacu twongere dusege kuko kuvuga ngo azazamura abana Rayon Sport ntago ari akademi ntago ari Arsenal y'i Kigali cyayo mu Bwongereza ibyo kuvuga ngo azazamura abatoya urumva ntabwo byatwubaka ntabwo twatsindwa kabiri turebera abizi ko kunda intsinzi dukunda ibikombe niba impamvu dukura mu bunyi ni uko twibuka ko twagiye i Burundi tukavayo turiri
kwibuka ko twagiye Kenya tukaza turirimba, twagiye Mozambique tuza turirimba. Rero niba turaza aho ngaho Kigali hari Nyamirambo cyano ku mahoro tugataha twitabura turira, ntago bizavamo, ntago bizavamo rwose. Kandi agire vuba ibintu bya sikoro bive mu nzira byaje, kuko sikoro hari aho yatuvanye, hari aho naho yatugejeje, kuko hari aho twayivanye, hari aho twayigejeje. Yego, urakoze cyane. Ibyo bintu rero ashaka ukuntu abikemura rwose. Mu gihe atabikemura tuzaririmba indirimbo nyinshi, tuzatuma imbyino zitandukanye. Sawa, urakoze cyane. Ngira ngo tuva kuri Rayon Sports, Karenzi hari umwambaro mubi yari yambaye. Igitekerezo cy'umuntu witwa Kelly hano ndabona ari cyiza, nkwiye kugisoma. Yego. Ati bonjour, mu by'ukuri bamwe mu barayo bifuzaga ko Sadati batifuza Sadati bakwiye kumenya ko gushyira hamwe nicyo gikenewe kugira ngo twubake ekipe. Sadati nubwo yaba ari hari ibyo apfa na bamwe mu bayiyobora, nuko bashatse kumuvugiramo. Sadati afite intumbero nziza, ariko bamwe mu bo bakorana ntibamworoheye. Sadati inama namugira ni ukwegera fanbase basabana imbabazi. Nta udakosa babashe guhumuriza fan club tubarizwamo, kuko mubonye amagambo y'abafana kandi bakuru ku bayobozi ba za fan clubs ntibyubaka. Yitwa Kelly Gayigana, ni umukunzi w'ikipe ya Rayon Sport. Uwo nigeze kuvugana nawe n'uwitwa Masozera, ntabwo ari Mateso, ni beshya izina w'umufana wa Rayon Sport, wavuze ngo we ngo ashyigikiye Sadati. Yangira ngo nibyo ngibyo kuri ekipe ya Rayon Sport. Twasozaga kuri ekipe ya Rayon Sport mbere ko turekeza kuri ekipe ya Kiyovu Sport. Karenzi, umuterankunga Skol nawe nuko bihagaze n'ubundi, nawe sinzi niba twabita ko nawe ari ishyamba n'ubundi n'ubuyobozi buri, ariko amakuru nyinshi bamwe mu bakora muri uru ruganda nuko bakubwira ko mu gihe cyose nta management nziza inonoso yihari, nta kintu na kimwe bazongera kuri miliyoni 66 bagenera Rayon Sport buri mwaka. Urumva nibya bindi nakubwira, nta na kimwe mu gihe cyose management iri poor cyangwa se tari 150 bavugaga ni mu gihe ubuyobozi buriho bwaho bwavuyeho cyane, nibwo bakomera gutanga 150. Ni kimwe mu bintu bagiye cyokora. Ikindi kintu bavuze ko mu gihe cyose yabereka management nziza inonosoye bakorana ntacyo bitwaye. Ni ukuvuga nibya bindi twavugaga Rayon Sport, twemere ko ni nimwe muri weakness nshinja Sadati. Abanyarwanda baravuga ngo kubona ishitamba ugatana urwo wari wambaye ni amakosa akomeye. Ubonye ishitamba ifite uruhu rwiza urwo wari wambaye rujugunye, ntuzi kuri buyiruka ngo uyifate. Ubura rwa rundi washakaga ukabura n'urwo wari ufite. Ni ukuvuga ngo haje ibintu byinshi, ntugire ngo barabeshya. Hari ibindi bigo byaje biza bije mu mupira bitanga amafaranga kandi ntibazakubeshye, nta kigo cyaza kidashaka reyo, wenda cyashyiraho kondisiyo runaka. Ariko uwaza wese ashaka gushyira amafaranga muri uyu mupira ahera mu mutwe we icya mbere kizamo ni Rayon Sport. Ariko amasezerano Rayon Sport ifitanye na Sadati aradadiye ku buryo uretse kuba wakumvikana. Skol ifitanye na Rayon? Na Rayon, sorry, ntabwo ari Sadati. Skol ifitanye na Rayon ni amasezerano adadiye ku buryo n'uyu munsi bavuze ngo noneho nta nicyo twongeraho. Amasezerano arakomeza. Iyo ni ya ifite uburenganzira ngo yasinywe igihe cya Gacinya 2017 mu kumuhima muri ba basaza bamurwanyaga. Nibo basinyishije imyaka 5 imbere. None usubira ngo aracyabura imyaka 2. Aracyabura imyaka 2. Buriya basinyishije 5 Gacinya atanabishaka. Ariko mu rwego rwo kumunaniza. Nibwo ngo basinyishije na sikoro 5 Gacinya zamena n'imenari. Hari imena, harimo umuryango. None sugira ngo Rayon akaba yahabwa amafaranga make kugeza uyu munsi muri iyo myaka myinshi yose. Skol yo yarababwiye ngo abafana Rayon ifite n'uburyo ikora, ntabwo yakaba ifite umuterankunga. Mu by'ukuri jyaho nemeranya na Sadati, ntabwo yakaba ifite umuterankunga udashobora no kwihembera abakinnyi. None se niba musigare rwana n'ibindi, ariko ikimishahara cyakemutse ibyo nanjye simbyemera, ariko se bica muzihe nzira. Axel niba mubyibuka muvunya akijyaho yaravuze ngo Rayon Sports ikipe yo guhabwa icyokezo n'akabari. Niko yavuze. Hino tujye n'agasuzuguro ntabwo byemera yewe. Ntibabisubiyemo se, sinzi uburyo babisubiyemo. Niba munabyibuka akabari ngo bakita ni mbari Rayon gute sinzi. Niba munabyibuka Rayon ijya gukina Dar es Salaam na Yanga muri CAF muri Confederation.
baje nyine umuyobozi wa score nabo nibarongereye amafaranga nibo ari bo bishyuye Serena Dar es Salaam kuri ari yashiki hano heza cyane muri Serena Dar es Salaam nuko babonye ko muvunyi nta bintu byo kwinginga afite erega erega ngo rero nababwiye ati nimureba na amasezerano yayo ndayasesa bati na amafaranga menshi kuyasesa nimagora miliyoni 300 atcyangwa nandike sheki huko ngo batunye umuntu ajya guperereza abantu ngo afite amafaranga menshi bati mutu burebere uyu muntu yakwishyura baraseka cyane batayongayo batuye ati nabwo Rensport ari kipe guhagukiye baratitira nibwo batangiye rero gucisha make kuri muvunyi amafaranga bari yazamuye cyo gihe yaje no kuzamuka atabinginga abantu baje bareka kujya muri santime hari procedure y'ibintu n'uburyo bikorwa turebere yo sport sinya yo masezerano igihe yasinyaga yo masezerano niba nibuka neza n'igihe cyantampaka niwe wari president ninde wari ufite icyo bita negotiating power ninde wari ufite ninde wari ukeneye undi cyane hagati ya Rayon Sport na Skol kuko Rayon Sport yari imaze imyaka n'imyaka itagira umufatanya bikorwa ufatika icyo gihe Rayon Sport niyo yari ikeneye Skol nta muntu ushaka gushyiramo amafaranga bavuga za Tigo bikanga bavuga za Nuza bikanga yaherukaga kare ikeneye umuntu uyifasha icyo tubanze tukemere yari ikeneye Skol kurusha uko Skol yari ikeneye Rayon Sport kuko Skol yari taranamenya ngo ese ibi bintu byakunda ese ibi bintu byaba successful iyo rero ibyo bibaye ukagera hagati uruganda rukabona ko ufite akamaro noneho ugatangira kurukenera kurushwa rugukeneye ntabwo bihagije ko rugukeneye kurushwa rukeneye kugira ngo noneho rukureho ibyo ushaka ahubwo murabanza mukajya mu masezerano amasezerano wasinye cyagiye wari urukeneye yavugaga iki ese niba haje undi akaguha menshi ahuri amasezerano aho kuvana birashoboka urabinyuza mu nzira yo kunaniza abandi muri yanike afite amasezerano ya reka tujye kuri dufata urugero rworoshye amasezerano ya Jabel muri Rayon Sport yarasobanutse avuga ngo nta kipe yo mu Rwanda itari Rayon Sport yemerewe gukinira Jabera yasinya yarakeneye gukina muri Rayo. Sibyo? Ariko hatangira kuza andi makipe amushaka arimo na Mukeba. Wa hano mu Rwanda. Ari we APR. Jabera ntago yari kubyuka ngo avuge ngo nongo kubera ko APR nyene uyu munsi murandeka njemo. No amasezerano aravuga ko utagomba kujya muri APR kandi amasezerano arasobanutse. Keretse twebwe niduhindura ayo masezerano.